Mu busanzwe nkunda kubona imbwa, gusa uyu munsi bwo mbonye umusega. Yampaye umusega wose. Kandi aho korora insega byarutwa boyi nkacirira imbeba. Imbeba kweri? Reka nacira ingira n'izi nkoko kabuno nyoko. Ngo iki? Subiramo ako kantu. Kabuno nyoko, urigerereza umusore wakoze umuhogo. Ndarapa ncururiza togo, muzika nayitangiye ucyonka nyoko. Mbega ukuri, wanayitangiye acyonka nyina. Urumva nyoko, n'ikindi gihe nge nkuhaye gasopo. Ruhanzi we, uyu mutipe uri kumubona nk'iki? Erega nakubwira ati ndi kumwe n'ikibwana kikiga kumuka. Angira ngo ufite ubwoba. Ujye ubwoba bwaharika uno mwana, reba iki gituba ariko. Ngo ntago wahatinya iki? Njye ninye igitubi, reka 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 reka. Si ubu rwa ruhanzi navuga uri bubone icyo kumusubiza? Uyu nguyu namusubiza kugeza ku wa kabiri w'ikindi. Hanze ahubwo mbwire, izi mbobo ziturumbuka he? Mvane ino mbwa imbere cyangwa nyitabe. Kuvana imbere cyangwa uyitabe. Urahaza uraje ubukabe ku mirongo numva nk'iya Lucky Dusabe. Va mu bagabo, uri imbwa ajya gukora ingobe. None uri kumubonamo iki? Eh? Umva sinici, wigize gengo kandi uri shit. Umubonyemo umwanda koko? Ese urya ibiki? Ese unywa ibiki? Warasaze basi unywa imiti, inzara irakwishe nkugurire biswi. Ariko hari ntashonje. Ntukanyibaraguzeho uvuga ubuzima, uzi iki wa mbwa usibye kurya utugina? Basi musabiye imbabazi, mubabarire. Ngo ni igiki? None se mwunywa yiri kugukoroga ukavuga ubugambo utazi no kuborosa? Ariko hari ntashonje. Nyombya, ceceka, ntabwo nshaka kukumva. Bana umwana aho ngaho, twivugira ibyacu. Jyana uwo muntu, ntabwo tumushaka ah. Gasubiremo ako kantu. Umva musore, ngiye kuvuga amagambo yasubiremo. Imboga irarisha imboga imbere y'ingoro y'umwami. Ni ukuri kw'Imana, imboga irarisha imbere y'imborogoro, imboga irarisha imbere y'imborogoro. Nyombya, umuntu ashobora kubona wambaye imyenda myinshi akibaza ati ubwo uheruka ku munzani wari ufite ibiro bingahe? Ndi inyama se urampima? Ibiro bingana n'ibirayi se? Ibyo byo kumpima ku munzani rero, ntabwo ngenda ibirayi, sindi ibijumba. Ariko wabyivugiye ngo warananutse. None se nigeze mbyibuha ryari? Gitafu, bakubwiye ngo ube inyamaswa imwe mu nyamaswa uzi zo mu rugo, urumva waba iyihe? Nawe agapusi, buriya ipusi ni inyamaswa mbi cyane. Ipusi. Aho nzovu, weho urumva waba iyihe? Nabimbwa. Ayi, nzovu, kubera iki waba imbwa se? Imbwa zisigaye zihenze. Muze, weho ngo byakugendekeye ute? Natoraguye na mayo, ubu mayo ye ndacyanayibitse. Ampaye, ubwo urayifite aho mu ikote? Irimo nta ndumva itavu, dore ngiyi. Uwo nzajya mbona wese nzajyamo. Niko wa bicu, weho ko bagufasha usambana? Ugomba kumfata natangaga ibyanjye. Ese nzovu, hari umuntu waba wagushiraho inda akubwira ngo nzovu wanteye inda? Okay, nagira uwinshyiraho azaza n'umwana mugufiya. Mugabo, umuntu ubayeho mu buzima bubi arangwa n'iki? Ubundi umuntu ubayeho mu buzima bubi arangwa n'ibintu bitanu. Ibyo bintu nawe ubibayemo se? Imana imbabare simbibayemo. Umuntu ubayeho mu buzima bubi ajya ari uko agize amahirwe. Aha, icya kabiri? Kabiri, ashinda ari uko yavumbye n'undi afite hano. Gatatu? Gatatu, aryama ari uwa nyuma akabyuka ari uwa mbere. Kane, ntajya ahabwa invitation y'ubutumire. Icya gatanu ari nacyo cya nyuma? Anu ntajya abyara muri batisimu. Ngo iki muko? Umuntu uzi ko wansabye jigijigi, menya ko mama akuzi. Abazi n'abo wimye. Oh baby baby, simagarika.